Café Energy. Café Energy ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Café Energy yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byabo. Igitondo cyiza kuri mwe mwese mukomeje gutega amatwi Energy Radio, radio cyitegererezo, radio irimo kumvira ku mirongo yacu igitandukanye, aba kuri 88.8 bic 18 FM, kuri 90.3 cyangwa se ku 107.3, aho waherereye hose mu gihugu ukaba wabasha kutwumva gatanu ku kandi. Ariko kandi n'abari hanze y'igihugu ntabwo bigarukira aho ngaho, kubera ko ushobora no kutwumva ukoresheje y3@energy.rw. Ndabashimira kuba mwaramukanye na radio yacu, mukaba mwaramukanye natwe, mukaba mwazindutse muri mu gukomeza kumva ibiganiro byose. Uyu munsi rero muri aka kanya twinjiye mu kiganiro Café Energy, ikiganiro cyokera ku mateka y'abantu babaye ndashyikirwa mu bikorwa bakoze, hanyuma bikadufasha guhamya intego z'icyerekezo ku mirimo yacu cyangwa se mu mibereho yacu. Yumvuze ku mu mibereho yacu duza tugaruka mu kubaho ubuzima, kwa kundi ubaho ubayeho neza, ubayeho mu buryo nyuma yo guhumeka, hari nuko uba ugomba kwishimira ubuzima ubayemo. Rero ngo ibanga ry'ibyishimo ryo kugira ibyishimo muri ubu buzima cyangwa se muri uku kubaho kwacu, ni ukubaho ukurikije uko ubitekereza. Ba wowe kandi ntukagerageze gushyiraho ibipimo by'ubuzima bwawe ushingiye ku bipimo by'ubuzima bw'abandi cyangwa se ibipimo by'imibereho y'abandi, kandi ngo ntuzigere witega ko n'abandi nabo bakwiriye kubaho nkawe. Uvuye ngo niba uyu munsi muturanyi wanjye yaguze agatenge gashya, nanjye reka njye kudodesha bibiri kugira ngo nkunde ngaragaze ko mbayeho mu buryo bw'ibyishimo. Kubaho neza rero nuko cyangwa se kubaho mu byishimo, kubaho mu buzima buguhe icyo wakenera cyose, ndetse bikazagera nubwo n'abagukomokaho nabo babona buri kintu cyose muri iyi si. Ibi nibyo bintu uramuse ubajije umuntu uti niki wifuza muri iyi si, yakubwira ngo nifuza kubaho neza, nkifuza kubaho mu byishimo, nkifuza kubaho mu buzima bumpa icyo nakenera cyose, ndetse bikazagera nabo bikazagera no kuba nkomokaho. Icyo nicyo gisobanuro cy'umuntu wese wabaza ngo wifuze iki muri ubu buzima. Kugira ngo tubigireho rero bisaba ko dukora, ndetse rwose tukanakora cyane, tugakora kahandi uvuga ngo reka nkore mbone ibyinshi ninjiza, mbashe kubaho mu buryo ne mu byishimo, mbashe kubaho mfite icyo mpa umubiri wanjye n'imibiri y'abana banjye cyangwa se umuryango wanjye. Birumvikana ko dushobora kwisanga dukora ibintu bitandukanye, bamwe tukaba bahanza, abandi tukaba abanyamakuru, abandi tukaba abanyonzi, abandi tugakora mu biro mu nzego zitandukanye, abandi tukaba barimu, abandi tukaba baganga, abahinza, aborozi, abakora mu nganda, mbese tugakora imirimo itandukanye. Birumvikana ko tuba turimo twese kugerageza kureba ko twabona ubuzima. Hari icyiciro ntavuze muri aba ngaba, abo ntavuze ni abayobozi cyangwa se abategetsi, iki ni ikindi cyiciro cy'abantu, abayobozi cyangwa se abategetsi muri rusange. Iyo tuvuze umuyobozi duhita twumva umuntu ufite ikintu ibintu ayobora, ni ukuvuga ashobora kuba ayobora abantu cyangwa se ayobora ibindi bintu, kuko nk'umuyobozi abibaho ushobora kuyobora ibintu runaka, ukaba ushinzwe nko kuba basi nabyita nk'iki, ushinzwe nko kuyobora imizigo, ufata imizigo ukayirinda ukayisigasira mpaka banyira baje kuyifata, igihe uri umuyobozi cyangwa se umutegetsi w'ibyo bintu biri aho ngaho bitagenda. Uyu muntu tuvuze ni uhagarariye abandi mu cyiciro runaka cyangwa se abari mu mwanya runaka. Hari benshi rero babona amahirwe yo kuyobora cyangwa se kuba abategetsi ku bandi bantu, bagahita batangira kubonamo inzira yo kwikubira cyangwa se yo kuvuga ngo ibaye inzira y'ibyishimo yo gushakisha ubuzima n'ibyishimo mu buryo. Hari naho bashobora kwisanga bari kwambura abandi utwabo twari tubagenewe kugira ngo bo barusheho kugira ubuzima buhenze, ugasanga bari gukunda icyubahiro cyane kurusha inshingano bahawe ndetse n'ibindi. Igihe cyose ubonye amahirwe jya wiga kubaho nk'ayo mahirwe, urugero nk'ayo mahirwe yo kuyobora. Yafata nk'irembo ubonye ryo gucamo ugana mu rugo ahantu hari umuryango kwinjiza mu nzu. Sinzi nimba aka kantu kumvise. Igihe cyose ubonye amahirwe yo kuyobora abantu cyangwa se kugira ijambo ugira ku bandi, byafata nk'amahirwe yo kwinjira mu irembo, iryo rembo rikakuganisha mu rugo, muri urwo rugo ukaza gusangamo undi muryango ukwinjiza mu nzu. Byaba ari nk'ahantu hatatu ugomba guca.
ugomba guca mu irembo iryo rembo rikakugeza hano mu rugo muri ubwo rugo ukahitubona mu ndi muryango kwinjiza mu nzu Benshi batekereza ko kwitwa umuyobozi ku rwego rwisumbuye ari ibintu bita bituma umuntu asezera ku bukene mu gihe yaba yarasanzwe nta mitungo afite ihambaye agatangira kubaho akoresha ububasha afite mu kwigwizaho imitungo ndetse no gushaka kubaho ubuzima gushaka kubaho imibereho igendanye no kuba umushahara we nibura agatangira kuvuga ngo okay uziko hari nk'abantu babona akazi kavuga ngo eh mpimbwe 1500 ariko buriya injyahuro nizaje intunga 1500 nge sinzayakoraho tu tekereza ugiye mu kazi utekereza muri ubwo buryo icyo waba urimo gukora cyose kavuga mpimbwe amafaranga runaka ariko ayo nzajya injyahuro ayi injyahuro ayo nzajya ncisha ku ruhande utwa misiyoni udukini two tuzantunga nzakora ishoboka byose basko tuntunga twumwera mu kabare two nambaramo ibindi 1500 cyangwa se ayo mpimbwe azankorera ibi nibi nibi nibyo ubugomba kuzigama ariko se uhazigamye mu byo ukora niyo wemerewe guhembwa bitandukanye nibyo ariko reka tugaruke ku buzima n'amateka byohozo umukuru w'igihugu cya Irigwe yitwa Jose Mujica Alberto Cordano wayoboye iki gihugu kuva mu 2010 kugeza muri 2015 akaba afatwa nk'umuprezida wabayeho mu mateka y'isi w'umukene kurusha abandi reka nkwikazo bahisemo kumvenage radio radio cyitegerezo yumvikanira kuri 188.93 ngerezwa nkindi Patrick Uyu mugabo Jose Mujica yavutse tariki ya 20 Gicurasi hari mu gihe cy'1934 avukira i Montevideo ni muri Irigwe papa w'umubyara yitwa Demetrio Mujica naho nyina akaba yitwa Rassi Coronado Cordano azwi mu buzima nk'umuprezida wabayeho ubuzima bwose arangwa no kwicisha bugufi kurusha abandi arangwa no kubaho ubuzima bwe ise yari umuhinzi yapfuye mu gihe cy'1940 ubwo Jose Mujica yari afite imyaka 5 yonyine urupfu rwa papa we ngo rwaje rutunguranye bituma umuryango wabo ubaho mu buzima bugoranye bw'ubukene Mujica uyu akurira mu bukene koko ubuzima bugoranye rero cyangwa se bugoye bwatumye atangira gushakisha uko abaho akiri mutoya mbese gushakisha uko wakwitunga afite imyaka 13 gusa nibwo yatangiye ibijyanye no kujya siganwa ku magare aho yagendaga yitubira amarushanwa atandukanye kugira ngo nibura abone ibitunga umuryango wabo ariko ngo yaje kuyagarika afite imyaka 17 ahagaruka ibijyanye no gukina umukino w'amagare mu busore bwe Jose Mujica yari yaranzwe no kugira uruhare runini mu gushaka impindura amatwara mu gihugu cyabo hanyuma mu gihe cy'1966 yaje kwinjira mu mutwe wa MRN umutwe witwaje intwaro warugamije impindura amatwara bari watewe inkunga ni donc washakaga impindura amatwara muri Kiba hanyuma batewe inkunga n'impindura amatwara yarimaze kuba muri Kiba n'abaravuga ibyabaye muri Kiba kubera iki bitaba niwacu muri Irigwe hanyuma nyuma y'imyaka 3 ahita yobora itsinda ry'inyishyamba za MRN hanyuma birangira bigaruriye umujyi wa Pando mu 1970 Jose Mujica yafashwe n'abapolisi inshuro eshatu zose ubwo yari mu kabari ka Montevideo ariko ararokoka nyuma yo kuraswa amasasu agera kuri 6 mu buryo bw'igitangaza rwose ndetse aranabacika icyo gihe ntiyatabwa muri yombi icyakora nyuma yango yongeye kuza gufatwa mu mwaka wakurikiyeho atabwa muri yombi ariko ntiyatinda muri kasho kuko yese aturukana n'abandi bantu bagera ku 100 bari bafunganywe nawe muri gereza ya Punta Carretas ahantu ngo bacukuye umwobo muri gereza bawusohokeramo baracika baragenda hanyuma mu gihe cy'1985 hamwe n'abandi bagororwa barwa mu bihumbi Jose Mujica yavuye muri gereza hashingiye ku itegeko ry'imbabazi rya perezida Julio Maria wari perezida wa Irigwe muri icyo gihe hanyuma rero atangira gukora ibijyanye na politiki agenda azamuka mu ntera aza no gutorerwa kuba depite mu matora rusange mu gihe cy'1994 hanyuma mu gihe cy'1999 ahinduka umusenateri
mu mwaka wa 2005 yagizwe ministri w'ubworozi ubuhinzi n'uburobyi abigirwa na president Tabale Vasquez yakomeje kuba ministri kugeza abaministri bahindutse muri 2008 muri 2008 rero ngo yaje guhita yiyemeza kuba president ku mwanya umukandida ku mwanya wa president nyuma yo gutsinda uwahoze ari president yitwa Louis Lacalle Helela ndetse no gutsinda amatora ya 2009 Mujika yarahiriye kuba president wa Irigwe tariki ya mbere Werurwe 2010 yakunzwe cyane n'abatari bake muri rubanda kubera imyitwarire ye myiza kandi yoroheje ya perezida uzwiho kuvuga ururimi rw'abaturage mbese yavugaga ururimi rw'ikinyayirwe ururimi rworoshye n'umuntu umuturage yumva ashaka kumva ntago sinzi uko nabisobanura mbese yabashaka kumvikana n'abaturage be akimara guterwa kuba perezida rero yahise akemura ikibazo cy'amakimbirane n'amazi igihe kinini hagati ya Irigwe ndetse na Argentine mumbabarire Irigwe na Argentine bari bafitanye amakimbirane amaze igihe kinini ariko kubera kwiyoroshya ngo yahise atekereza uburyo bwa mbere ahita akemuramo aya makimbirane bimwe mu bikorwa Perezida Jose Mujica yakoze ni ukwemeza ukugurisha kwa marijuana cyangwa se ikibwebwenge cya marijuana ko bigenda bigomba kugenzurwa na leta kugira ngo bikomeze kugenzurwa n'abikora ku giti cyabo rimwe na rimwe bakaba bashyiraho ibiciro cyangwa se bakaba bikoresha mu buryo butemewe Ikindi kindi kintu atazibagiranaho ni uburyo yemeje ibijyanye n'ishyingiranwa kubahuje igitsina mu buryo butunguranye rwose yahise yemeza iri tegeko uyu Jose Mujica yagizwe perezida w'umuryango w'ubucuruzi umwaka umwe mu 2011 anaba perezida w'umuryango umwe bw'ibihugu bya Amerika yepfo kuva 2014 kugeza 2015 ari naho yavuye ku butegetsi nka perezida n'ubwo ati ngiye rero mbaye mbasigiye ubutegetsi bwanyu bivuga ko yanze itegeko nshinga ko rihinduka ngo abashe kwiyamamariza manda ya kabiri ya perezida ibyafashije Tabale Vasquez gusubira ku mwanya wa perezida mu matora yakurikiye yo muri 2014 manda ya perezida Jose Mujica yarangiye tariki ya mbere Werurwe 2015 hanyuma muri 2012 perezida Mujica yatorewe guhabwa igihembo cyitiriwe Nobel yahabwa impamyabumenyi zihanitse mu bihugu bitandukanye ariko iyikomeye cyane yahawe ni yitwa Grand Collar yayiherewe muri Paraguay 2010 ahabwa ibihembo bigiye bitandukanye nko muri Mexico 2014 yahawe igihembo cyitwa Order du Azec Ego 2014 none yahawe igihembo cyitwa National Order uyu niwe mukuru w'igihugu wabayeho mu buzima bworoheje wabayeho mu buzima bwo kwisanisha nawe ubwe muri buka amagambo nahereho mvuga mu nkitangira ikiganiro ibanga ry'ibyishimo nuko aho ukurikije uko ubitekereza wawe ubwawe kandi ntukagerageze gushyiraho ibipimo bishingiye ku bandi kandi ntuzigere witega ko abandi babaho nkawe aya magambo yavuzwe n'umu perezida witwa Jose Mujica twa turimo tugarukaho yabisanishaga no kuba yaragendaga mu modoka ihendutse ifite agaciro k'igihumbi na magana ane cy'amadolari n'ukuvuga ngo yashyize mu Banyarwanda ntiyarenga miliyoni ebyiri n'igice yanze kuguma mu ngoro ya perezida cyangwa se kujya gukoresha serivisi z'abakozi baho ahitamo gukomeza kubaho mu buryo busanzwe aho yanze n'uburinzi bukomeye buhabwa abaperezida ahitamo kujya arindwa n'abapolisi babiri gusa n'imbwa ze eshatu harimo imwe akunda cyane yitwaga Manuela ku butegetsi bwe uyu perezida yarangwaga no gutanga 90% by'umushahara wa buri kwezi ku bakene bo muri Irigwe aho yahembwaga 12,000 by'amadolari ku kwezi agakuramo 90% by'aya mafaranga akayashyira mu bigo bishobora gufasha abakene ntiyitaga ku byo kugaragara neza kwambara neza ibyatumaga bamuvugaho byinshi ngo we ntabwo yabyaga abyitaho
ikindi azwiho nuko yarayoboye manda imwe yonyine kuko ubwo yarangizaga muri 2015 yanze kuyongera kwiyamamaza ngaterwa indi manda cyane ko abanyayirigwe bamukundaga cyane gusaba ngo ntabwo yabikozwaga uyu mugabo azwi ku kazi na kabyiniro ka LPP ni ukuvuga umuntu wita ko atemera Imana ese ibindi bituvuze n'ibindi byose tutarondoye muri iki kiganiro kora kari kigufiya bishobora bangahe kubaho waboho ubuzima bukwemerera kuba ubayehe mu mibereho cyangwa se mu buryo bukwemera kuba wagera kuri byinshi ugera mu bijyanye n'ibyishimo kwishakira kugenda mu modoka zihenze kubaka inzu zihenze kugira mbese hari imibereho ushobora kugira bitewe n'impamvu runaka ariko kubaho ushobora kubyigoma mu bwo kugira kubwo kugira ngo umutima nama wawe ukomeze kubaho wumva unyuzwe n'ibyo ufite birashoboka ko ngiye naba ntandukanye nawe ngiye ndifuza kwenda kubaho muri ubwo buzima buhenze nka nyine mu duka zihenze mba mu nzu zihenze ngiye ibintu bihenze ibintu byose birashoboka ko ari byo byaba bimpa amahoro ariko wenda wowe kuri wowe uri mu kutwumva birashoboka ko wumva ko ugira ibyishimo ari uko wafashije abakene ugira ibyishimo ari uko wibereye kumwe n'umuryango wawe muri mu murima muri mu kuhinga uri kumwe n'umugore n'abana ugira ibyishimo ari uko urimo kureba inka zawe cyangwa se ihene zawe ziri gutambagira imbere aho mu ifamu rwose uri kuragira birashoboka kugira ibyishimo ari ukubona umushumba wawe arimo kuvuruganya yahumuza akakubwira ati yakira mbese bishobora gutuma tugira ibyishimo biratandukanye niyo mpamvu nkubwira nti ibanga ry'ibyishimo mu mibereho yawe ni ukubaho ukurikije ibyo wowe utekereza ube wowe ubwawe kandi ngo ntukagerageze gushyiraho ibipimo bishingiye ku mibereho y'abandi ugerageza kubaho wumva utiteze ko abandi nabo babaho nkawe mbese wige kwakira ibyo usabwa kuba wagira kugira ngo ibyishimo byawe bikugereho niyo mpamvu uyu Jose Mujika atwibutsa kubaho ne ko kubaho neza ari ukubaho ubuzima bufite ubuzima bwawe bw'umwihariko udasangizwa n'abandi iri ni isomo rikomeye cyane ukeneye gutekerezaho bitandukanye no guharanira gusanisha imibereho yawe n'iya mugenzi wawe kandi nta kintu bikumariye ugasanga wigize indakorwaho uri umuntu udasanzwe urashaka kubaho nk'umuherwe kubera ko wumva ko ari byo bizatuma isi n'abantu babona ko hari icyo wagezeho nyamara ukirengagiza ko uko inkende irushaho kujya mu bushorishori ari nako irushaho kugaragaza ubwambure bwayo yego nibyo wenda ufite amafaranga cyangwa se uri kuyashaka ariko se amafaranga niyo azatuma uhindura ingendo niyo azatuma uhindura indyo niyo azatuma uhindura intaho ugamije kwisanisha n'abandi nibyo kubaho neza nicyo buri wese muri twe aba yifuza twese twifuza kubaho neza ariko se kubaho neza wigana ingendo y'undi mu mibereho bizatuma ubaho ubuzima bw'umunezero wawe nibo umuturanyi wawe yaguze akaboga ikiro kimwe nawe uwe urakonkutse ukonkubakanye ibiro bitatu ngo urashaka kumwemeza ngo urashaka kumwereka ko nawe inyama uzirya niba uwo mukorana yaguze igitenge nawe ugiye kuguza mu itsinda ukugira ngo ukunde udodeshe niba warabaswe nibyo rero tangira ushake uburyo wabicikaho ukora igikwiriye wowe urimo kunyumva nubwo waba utari umuyobozi nubwo waba wikorera cyangwa se ukora akazi gasanzwe nubwo mu mibereho yawe twagarutse muri iki kiganiro bikubera urugero rwiza rw'ibyo wakora kugira ngo ubuzima bwawe buse neza ndakwibutsa ngo ibanga ry'ibyishimo ni uko ukurikije uko ubitekereza uko witekereza ube wowe ubwawe kandi ntukagerageze gushyiraho ibipimo ku mibereho bishingiye ku mibereho y'abandi ikindi ntukitegeka abandi nabo babaho nkawe ikiganiro cyitwa Cafe Energie ni ikiganiro ngaruka munsi kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu guhera ku isaha y'isaa 12 n'igice kugeza ku isaha y'isaa moya Cafe Energie ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Cafe Energie yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byabo. Cafe Energie.